Ntabwo urahuze. Ntacyo turavugana. Urebere. Sitwabura. Urajya kuba umushyitsi. Mbwira izina ry'umuhungu. Kajya ikaramu yawe iri. Sibyo ndi kubabwira. Uyu mugore arasana. Nyuma uyu mwanya nyine wakiriye abakarani b'ibarura hano muri runo rugo rwawe, sibyo? Hari ibyo baje kukubaza bigendanye n'imibereho cyangwa se na gahunda bijyanye n'ibyo bahuguriwe nyine, urabyumva. Ubakiriye ute hano muri runo rugo? Uravuga cyane. Nabakiriye neza kuko ndabishimiye, kuko nanjye baje kunshira mu mubare w'Abanyarwanda nk'abandi, ndi Umunyarwanda. Yego, ukaba witeguye kubasubiza neza ibyo bakubaza? Ibyo bambaza ndabasubiza, ibihari ndabibabwira, ubwo ibikenewe nabyo ubwo ndabibabwira. Urakoze cyane. Reka na bano bakarani b'ibarura baje kukubaza cyangwa kuganira nawe muri uyu mwanya, babanze bakwibwire kugira ngo ube unabazi, ariko nawe wabanza ukabibwira. Njye nitwa Muhutu Marikiyori. Urakoze. Ntuye muri uyu mudugudu wa Rompo. Yego, urakoze cyane. Reka nawe abakarani b'ibarura babanze bakwibwire. Nanjye ndi umukarani w'ibarura, nitwa Niyoyita Chantal, nkaba noherejwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda. Urakoze cyane. Reka n'undi akomeze atwibwira. Nanjye nitwa Mukandayisenga Joyce, ndi umukarani w'ibarura, noherejwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda. Murakoze cyane. Rero nk'uko uyu Muhutu Marikiyori amaze kubakira muri runo rugo, natwe tubahaye ikaze hano muri uyu mudugudu wa Rompuwe. Nk'uko mumaze iminsi rero mu gikorwa cy'ibarura mushyira nimero ku mazu, ese hari imbogamizi mwaba mwarahuye nazo, cyangwa muri gahunda yo gushyiraho nimero byagenze bite? Imbogamizi zimwe na zimwe twahuye nazo, aho twajyaga mu rugo tugasanga wenda bamwe na bamwe badahari, ariko baragerageje cyane, mu minsi ikurikiye twasangaga bahari rwose nta kibazo. Yego, murakoze cyane. Ntekereza ko nta bindi bibazo bidasanzwe mwaba mwarahuye nabyo. Oya, ntabyo rwose, ubundi byagenze neza nta kibazo. Uyu munsi ngira ngo ni itariki ya 16, ni umunsi wa mbere mutangiye. Hanyuma aho mumaze kubarura ingo muvuyemo, hari imbogamizi mwaba mwagize cyangwa hari ikibazo mwaba mufite ku bijyanye n'ibarura? Oya, nta mbogamizi zirimo kuko tumaze kubarura. Yego. Ku bigendanye n'imyitwarire, nk'uko mwabaruye mu minsi ishize mwashyiraho nimero, hari ikibazo wenda kijyanye n'imyitwarire mibi mu bijyanye n'abaturage aho mwagiye munyura mu mudugudu mwabaruyemo wa Rompo? Oya, nta kibazo, abaturage batwakiriye neza kandi batwishimiye. Yego. Murakoze cyane. Rero ndumva turabashimiye, mwakomeza gahunda yo kuganira na Muhutu Marikiyori. Murakoze. None waba wibuka igihe Nyiransabimana Emerenciyana yavukiye? Ukwezi ko nta kuri. Iya mbere z'ukwa mbere wapi? Yavutse mu wuhe mwaka Nyiransabimana? Reka turebe.